nkajya ntabwo banze nanjye simbanze nkurikije umurongo mwiza baduhaye n'akababaro nagiye muri gereza ndi kumwe na gafaranga ariyo bakanguriye tugasangira ibigo simba bikatuye numvise mbabaye muri uko rero ni muri uru rwego twaje kubarura tuganira tubazanye ibibazo nishimye uti kuki nishimye rero amafaranga mwaduca yose ariko mukaduha umurongo mwiza utatuvunnye utuzamura cyane ko twumvise ko gahunda ari ukugira ngo twubake igihugu cyacu natwe twiyubaka ibyo nibyo mu kwezi kwa munani k'umwaka ushize ndabyibuka ari ku itariki 28 nari ngeze Nyabugogo ngiye kurangura imiti nishimiye ko tugiye gukora na farumasi byumvikane ko iyo farumasi niyibaho hari ibyo tuzajya tubona umuti bitatugoye ubwo tugenda kujya tubona aho tuyikura mu buryo bwiza kuri uwo munsi sinzabyibagirwa nihagera abantu nagiye kubona mbona baramfasha ndimo ndangura umuti bamaze kumfata bafatana n'abandi bantu bose ba Nyabugogo baranguza imiti harimo amaso harimo ba Nyagasaza harimo abo bose babagiye bakurije imodoka bagiye kugufungira he kimisaga twamaze ijoro rimwe irya kabiri gafaranga baraje aje kutureba noneho gafaranga aje kutureba bati muzane ibyangombwa bya minisante iyi karita nta kintu yigeze kumara n'icyemezo icyo ntacyo kigeze kitumara n'abaje bati karibu usanga bene wanyu hariya twabazwaga ikibazo kimwe ngo icyemezo cya minisante kiri hehe twarakibuze ari ufite ifishi ibyo ntacyo byigeze bimara kereka ari ubuvugizi bwavuzwe n'izindi nzego ntazi izo ari zo nibyo twarekuye ibyo mbivuze ngira ngo mare impungenge abantu barimo kubara ngo twatanze ibyo rwose ntimubirete mureke tugendere ku murongo mwiza mushya kandi tuwinjiremo tubikunze tubikuye ku mutima kuko ubuvuzi gakondo mu by'ukuri ni bwiza burafasha kandi koko tuzi kuvura njye maze kuvura abantu benshi uburyo nkora umwuga wanjye sora imisoro ya leta amapatante hirya no hino ndatransfera cyane ko mbere yo kubyinjiramo nari mfite ibindi nakoraga bijyanye n'ubuvuzi bw'amenyo njye nzi kuvura amenyo neza nakoreshaga ibya kizungu ariko najyanye mu rwego rw'ubugenzuzi RBS bampa ibyemezo binyemera gukora icyo gikorwa noneho nza no kwinjira mu buvuzi gakondo mbikuye ku mubyeyi wanjye aribyo yavuraga ariko kubera ku bintu by'ubupfumu simbyivangemo njye ntabwo nzitwa umupfumu ariko bukeye mbigiyemo imiti umubyeyi wanjye yampaye ko ngenda mvura abantu bakira ngenda mbyinjiramo neza bityo rero nkaba nifuza kubikora kandi nubahiriza amabwiriza nzahabwa n'urugaga rushya ndabyita urugaga rushya kuko mugiye kuduha umurongo mwiza bityo rero nifuza ko buri wese waje hano aba bayobozi banjye ntabwo banze nanjye simbanze nkurikije umurongo mwiza baduhaye n'akababaro nagiye muri gereza ndi kumwe na gafaranga ariyo bakanguriye tugasangira ibigo simba bikatuye numvise mbabaye uyu munsi rero ndumva nzutse mbaye buzima kandi nzishimira rwose gukora ibyo muzantegeka byose